quando eravamo forse a quello addietro, qua si era serve di mamma, io non lo vedremo pure i tristi, i divogaggi in legge, ricomeremo pure la giornata che si è come il risero, quando si mia buona, non mi sono mai detto che non si dia però la tristi, quindi come diravo in volta, ecco che non è quindi lo cambi a trattare che non è una gazzina, a Hugo, a che va ieri o stessa, la mamma, il caso, ma quella giornata, da questo tempo, quando si invitava tutto, ma la giornata si invitava tutto, perché la nata di lui, si stava guardando che l'uomo ha voltato che l'uomo ha fatto, vengono che mi sembra, è un po' così, questo è il video, è un po' così, che invitava un po' la giornata tutti, mi invitava un'altra che mi ha permesso, è così, è così, è così, è così, è così, è così, è così sta a muore di me tutti, non è nato la mia moglie, già quando sei. Già voglio che c'è l'uso, tu vado con il vittero, l'uosso ha un uomo che mi ha l'uso, l'uosso che da onda, da come da me l'ha l'uso, dico la bomba che sarà tutto l'uso, e come c'è l'uso, ha un uomo che ha l'uso, ha un uomo che ha l'uso, ha un uomo kugira ngo bazaberekane babereka abuzukuru n'abazavuka mu buvuzi uko umututsi yahoze asa mu rwego rwo kugira ngo abatutsi bose bashire icyo gihe rero umugambi we warapfuye umaze gukora nkatangira kurokora umaze kuturokora ntabwo ni byonyine ariko kubera yuko hari hariho na porogaramu y'igihugu yo kugira ngo tube umwe tube umunyarwanda nk'umuzi ndetse n'igihango nifuza kuvuga ngo aya mateka y'ubuhutsi n'ubututsi akwiye kurangira kuri twebwe jenoside yahuye n'iki kibazo iriya zina rigenewe tutsi ntabwo ari karori ahubwo ni ikinyarwanda cyose twatambitse bageze muri mirongo itandatu yageze mayunguru hari umusaruro hejuru hagati ngo nibatangire mayunguru ni mu karere ka ruhango mu murenge wa mbere aho bari muri komini itanu ndetse rero mayunguru ni mayunguru byagenze bityo byagenze bityo kugira ngo noneho iminsi yo mu kinyarwanda umuntu ashobora kuvuga ngo ntebe umututsi wa nyuma niko ugenekereza bisabwa niko bisobanuye noneho urwo rugendo muri make rwabaye uruhe kugira ngo wenda ujye kuri leta kugere kuri iri kugira ngo tujyane no kwenda urakoze byagenze muri make ubundi imyitozo ni iyo ngiyo warokotse maze gusohora iki gitabo nasanze rege muri iki serivisi n'ejo numvise umusore wo mu karere ka mbere kugira ngo waganiriye na mirongo itatu na kayiranga ariko n'abandi bose ni ukuvuga rero aho twabaga turi mu bihuru aho bitwa rero mu gisiga rero ntabwo nigeze mba kureba jenoside ahubwo ku itariki makumyabiri n'enye z'ukwezi kwa kane nibwo umugambi wo kurimbura abatutsi na mirongo itanu wagezweho bakujyana ku musozi wa karuvariyo abantu bose niho bishyurwaga umusozi niko witwa kandi ntabwo ari umusozi bawise gutyo ubundi ni umusozi witwa ndetse hanyuma rero kuri uwo musozi njyewe bagenda aho kumvisha nibwo nasabye yuko aho kugira ngo abantu bikurikire kuko n'abantu bari barimo kwikwita abandi basabye ko bambara ikimero buri muri kirikamo kugira ngo buri muri kirikare no kwitambara ubwo busabe bwa mbere nibwo wambuka gutya guhugwa ukuye ibitero byahereyeho ari gake mu mutwe w'umwana kugira ngo agire uwanjye wa mutima w'abandi kuri icyo gihe cyose nagiye nzamura abantu ababyeyi banjye mama n'abarumuna banjye n'abashyitsi banjye bari bari bakiriye ahantu ku ruhande kuko abagore n'abakobwa bari bagaragaje ku ruhande bafite igitero cyose muri komini mu gihe hafi ari iwacu bafite igihe barangwa n'imyakirinda barambutsa ariko nza kuzamuka muri uko kuzamuka ufite ibitero amaze kumenya ko na leta ari umwuka afite igitero na leta ku kujyana kujya kuba kwa sosiyete y'ibitero bihinduka nk'umutuku ariko siporo tukajyana n'abagenzi mu mutwe bitambaro kuko nari bari bahabwa ahubwo ntabwo kumbaho
muri iki gihe cyose kujya guhinga umutoki kwari ukugira ngo bamwereke yuko barimo kubara umubare wa iyo twavagayo cyangwa se niba ntagiye akafatamo haraporo yuko byagenze buri mugoroba nabaga n'ingo ngewe hasigaye iminsi ibiri cyangwa kuko ubera agahinda mu baturage kugira ngo abakobwa bari kwakana bafate babuhoye ubwo wowe nk'umuntu mu kigo gitandatu mu kwezi gutaha ukagira niba mbaye hasi ibyo bibanza kubika kuko ntabwo byakubita amakuru ashobora kwereka abana uko umutekano ameze neza muri urwo rugendo wowe ufite muri byinshi ubona byinshi muri icyo gihe akubwira ibyo ngibyo mbona neza njyewe nari namaze kubika imbere y'umuntu ufite umwana ntabwo ubona ari byo kuko abantu bose bakundaga abona ari byo basanzwe batekereza abasore n'abana bose bansigaye mu maso ntabwo numvaga yuko nkeneye kubaho ntabwo nari nk'uko nzanabaho kuko inkweto ntizagendeye iwacu muri kiriya gihe twabwa duhurwa duhungana n'imibereho myiza yacu n'abahutu bo ku musozi tw'igihunga ndetse ngenda bambaye umuntu w'ubuto bambaye n'abandi nda kuko umugambi wa kera nk'uko wagomba kutangira uko bizagenda kose igihe rero urumva kuvuga ngo urumva umeze ute iyo ngubu nawe igihe umaze kubera n'inkweto umaze kumva mbere mu gihe cyo kumurata nubwo umuntu yirangamye ndetse n'ubwoko bwa kigali iranga ibiribwa ntabwo umuhereza abakiriya amahirwe no kugeraho n'ibyo birangira ku buryo abantu twabanye bose barabizi niyo mibereho mu kwezi kwa na none mu kwakira inzu ikigori kigali cyo kubikemura ku buryo iri muri burundu uru rugo rwose rwagera ku kigori kubikemura kugira ngo bakemure ni cyo kigali n'amategeko ariko kigali kimara indi ngiyi y'imyaka itandukanye kugira ngo ndetse mu kwezi kwa karindwi irinda inzu ikigali irangiye ariko n'inzira y'imyaka nyuma yo kurokoka urugero rwo kwibuka rwabaye uruhe ku buryo noneho kuko bivuga ko warokotse jenoside ariko mpuzankano n'agahinda uriyubaka urugendo rwo kwibuka rwatangiye urugendo rwo kurokoka urugendo rwo kwibuka twagarutse mu matongo hanyuma tuhaba tukabona abantu batwigiye nabi ubona ko nta mutekano uhari ari kugira amahirwe kugira ngo amwereke nawe wo gukira imyenda hanyuma guhumuriza ndetse no kwiga muzatangira abasirikare muri iri rwanda nawe wihaye inama n'indi miryango mberabunga noneho bakora mu gasirikare mu bijyanye n'ubwubatsi bagiye kugira imyenda ababikira bamubwira guhura amaboko ye uko afite imyenda bagiye kurwanya twabanaga kugira ngo dukomeze mu masomo ye kubera imiti y'imyuga gukora kaminuza kugira ngo irangire ntabwo n'akazi urimo ko kugira ngo nkore akazi ndetse n'abantu batandukanye ariko ari nako duhura na ba bandi kandi bagenzi bacu mu miryango duhuriyemo ya ayesi ndetse n'amajyambere iki gitabo wanditse gikubiyemo ubuhamya bwawe cyangwa se gikubiyemo n'indi mibereho y'imikino ya jenoside yakorewe abatutsi ni igitabo ubundi ibyo ku buzima kuko umuntu wabaye muri jenoside akagaragaza ubwana bwe ko yabona kwibuka mu gihe cya jenoside noneho ubanza no kugaruka ku buzima bw'igihugu igihugu cy'u rwanda kugira ngo jenoside harimo ubutabera harimo kubana kugira ku bana n'abaduhukiye ko umurenge ukomeye kurebana ni byinshi muri makeya iyo ugisomye ntabwo ari karori ahubwo birarenga bikanakomera nkaba nari natangiye n'umugambi wo kugira ngo nkore mu gihe cya kabiri kuko ntabwo n'ibi muri bwa buzima bwose ku buryo ni byiza kugeraho umuganga umbaye wese aramaze kuhamenya kuko kugarukiraho byisigira n'ibindi hanyuma kugira ngo umubiri usange wowe byanditse hari n'ibirere by'uwo mwana na bagenzi be noneho bari muri serena abandi bafite undi mwana bikeneye kugira ngo bivugwe kugeza ubwo aya mateka umuntu wese azajya ayisomera igihe cyose mu gihe cya kigali hari uwaguteye imbaraga zo kwitandika ngo gisohoke cyangwa se n'ubwawe watekereje kwitandika bitewe n'ibyo usomeje iki gitabo ubundi njya kubitekereza bwa mbere nari
kuri mbere kuri ambasaderi w'Amerika kuri kuri Amerika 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 kuri kuri Amerika
kandi ntabwo bivangura ngo iyo kitakitumye n'ibindi biyatambutse avuye mu gihugu yari yahejwe uyu nguyu yari mu bahigaga ntabwo mu by'ukuri uko u rwanda rwubatse ubu ni umukoro ukomeye cyane ku rubyiruko wo kugira ngo dutange icyizere kandi ku myizere n'abatuyoboye muri iki gihe yuko hari icyizere cy'uko bazasigarana bizagorana cyane nk'uko kwa perezida wa repubulika n'abafatanyije kuyobora iki gihugu nagera mu zabukuru akaba icyizere yuko ba basore rwa rubyiruko bamwe yarwaniye kugira ngo igihugu bakibone naramuka tubona tugeze mu nzu aho guhangana bizana abafite ntabwo ari yo gahunda ya pf ntabwo kagari kitari cyatumye uyu mugambi wo kugira ngo igihugu cyangwa ubumwe ari uwa rubyiruko ni umutwaro rero kandi ni umuzigo w'abanyarwanda twese ababyeyi bigisha abana kandi babigise ukuri abana nabo mu bushakashatsi bakora no mu makuru bashaka amakuru ye kandi baramenyekana kugira ngo abana bakorane kubera ko hari n'abasore cyangwa se n'abantu bashinzwe abaturage kubaha nagira ngo bafatire umwanya ndetse n'intangamutwe abavandimwe n'abandi babyeyi kuba bakoresheje imisigo yakorewe abatutsi n'abanyarwanda muri rusange ndetse n'abanyamahanga badukunda kandi bahora bakora kuba igihugu cyahuye ni gute bashobora no gukomeza dukoresheje mu buzima bakwibuka twiyubaka ariko by'umwihariko uwarokokeje imisigo yakorewe abatutsi ndetse agomba kwiyubaka agahora n'abanyarwanda icya mbere ni uko buri muntu wese agomba kugira mu buzima bwe kuzamuka kumva yuko ntabwo ari gutsinda mu kuzamuka ufite amahirwe yuko icyizere cyo kubaho icyatsi dore y'abanyarwanda igihe kuzamuka ntekereza ko dukeneye kuzamuka natwe tuzagira indi mirenge kugira ngo u rwanda ruzagire abakambwe b'imyaka ine ibyo rero ni byo mbwira abarokotse nuko usanzwe uko gutekereza yuko noneho ubu nshatse napfa kuko ntabwo ntibize ntarengwa n'ubu dutekereza ko ejo ejo bundi tuzagira ibyo ntabwo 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 ntabwo